ndabasuhuje nta muntu utazi couple yabo nta yindi kuvuga ndavuga couple y'umuhanzi w'icyamamare mu Rwanda ndetse n'ahantu mu karere Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben ndetse n'umukunzi we Miss Uwicyeza Pamela nyuma yo kumara imyaka igera kuri ne bari mu munyenga w'urukundo aba bombi bamaze gutangaza itariki bazarushingiraho ibi bije nyuma yuko muri 2021 tariki ya 17 ukwezi kwa 10 aribwo The Ben yari yambitse impeta Pamela bakemeranya kubana ni birori byabereye mu birwa bya Maldives aho icyo gihe abo bombi n'ubundi bari bagiye mu biruhuko nanone kandi kwa gatatu tariki ya 31 z'ukwa 8 2022 The Ben na Pamela basezeranye imbere y'amategeko mu muhango wabereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihurura n'umuhango wabaye mu ibanga rikomeye dore ko nta gitangazamakuru icyo gihe cyari cyemerewe gufata amafoto cyangwa se amashusho The Ben na Pamela bari bagaragiwe na bake mu nshuti nabo mu miryango yabo aba bombi basezeranye imbere y'amategeko nyuma y'amezi 10 The Ben yari amaze asabye Pamela kuzamubera umugore abarimo umuhanzi Medi Alex Muyoboke n'ibindi byamamare byagiye gushyigikira The Ben na Miss Pamela kuri ubu rero aba bombi batangaje itariki y'ubukwe bwabo The Ben abinyujije ku rukuta rwa Instagram mu mashusho yahanyujije yashyizeho amagambo agira ati 26 z'ukwa 12 bivuze ko aribwo bafite ubukwe n'ubukwe abantu bategerezanyije amatsiko menshi bitewe n'uko aba bombi ari ibyamamare bizwi hano mu Rwanda n'ubukwe buzaba hashize imyaka 2 The Ben ateye ivi ndetse kandi amaze umwaka umwe n'amezi 4 asezeranye imbere y'amategeko tubifurije kugira imyiteguro myiza ndabashimiye cyane ini channel ibigezweho updates.